Bana yanjye, Juma, Juma, abasazi noneho uziko n'abasazi, uziko n'abasazi no Juma nka data. Juma, sha Juma, nafashe inkuru nyinshi noneho. Sha mana, uziko nguye mu mazi cyari kimpitanye. Juma, dusoza ikiganiro aha ngaha. Yewe bakunzi basasa, ikiganiro nyicoje aha ngaha, ntabwo nongera kujya kubitwa n'abasazi. Dusoza, ducara twinire. Juma, ntabwo nongera sigara aho we gati. Uzababona. Wowe uzababona. Warayariye. Nuko wowe Papa, umva. uzakurikirana. Se nshaka kugira ngo nkwishyurire amafaranga, turebe ko wagaruka ibuntu. Ego. Uzandwara ne. Hagarara hariya kuri wa ruhande ugire uvugishe nimba ari so rero. Ego. Yewe, undi maso yagize. Ameze nabi. Jya imbere. Yesu we! Wowe. Papa, papa, umeze gute pa? Umeze Kera. Umeze ute? Kera. Papa. Nawe nakubonye. Umeze ute papa? Umeze neza? Naje gutya nza ku gishanga. Ego. Juma. Nikubitaho bitameramo. Eh? Nuko nemera kubera ikibazo nagize. Yaze yaze. Arabimukira. Papa, pole, ihangane pa. Ariko nari nzi ko uzaza. Ufite ikihe kibazo? Ariko nari nzi ko uzaza. Papa, amafaranga wariye ari hehe, ko wariye amafaranga Amafaranga ntabwo nayariye, ntabwo nayariye. menshi? Ariko abayariye uzababona. Wowe uzababona. Warayariye. Nuko wowe Papa, umva. uzakurikirana. Se nshaka kugira ngo nkwishyurire amafaranga, turebe ko wagaruka ibuntu. Ego. Uzandwara ndwara se. Nta kibazo. Witwa nde? Nitwa. Yitwa Habineza, yego. Ntabwo yibaza kuvuga izina ryanjye. Yitwa Habineza, papa wanjye yataye umutwe. Papa, wareka tukagenda mu rugo tukareba ko amaherezo papa wanjye umuganga yari yambwiye ngo nimubona ngo mfate Mushiki igitaka wanjye. mushyireho Umva se. Uko papa yakubwiye. Ayo Papa maseri. yakubwiye ngo ushyire igitaka. Papa we. Yakubwiye ngo ushyire igitaka. Papa we. Ariko mushiki wanjye ubwo Tujye muri mushiki mani. wanjye niwe tuvidewo dukurikirana. Yesu. Bose ko atambeshya. None se umwana wawe, mushiki wawe gute? Mwana wanjye. Mwana wanjye. Haba we. Papa, Yewe. umera neza basi, uyu munsi turataha mu rugo. No, mwana wanjye. Ubwo nyuye, reka njye mu rugo. Reka njye mu rugo njye kuryama. Mbere y'uko Niyo ujya mu rugo, mafaranga mbere y'uko nkujyana mu rugo nabanza nishyura Niyo amafaranga. mafaranga nazize. Umva se, umuntu uzaza. Niyo mafaranga nazize. Uwo muganga nimba ari icyo amufasha, turebe ko yaba Niyo muzima. mafaranga nazize. Reka muhamagare. Niyo mafaranga nazize. Niyo nazize uyishyure. Ubwo rero nabwo rero nabwo nabaye. Ubu nabaye. Bana, musubire inyuma, muve mu nzira. Musubire inyuma, sibyo? Ukuntu nabaye. Mwana wawe yishyure mwana wanjye. Sore kure niyo mpamvu nsigaye nza kwikuza. Kugira ngo nzi. Halo. Kugira ngo nzayo uzayishyure. Uzayishyure. Uwo ni umwana wa Habineza. Hakurya. Aha hakurya gutya. Amanyara. Yes. Wa muganga nyine, papa wanjye ndashaka umbwire ukuntu ndabigenza kugira ngo papa wanjye abe yakira. Aho wandangiye niho musanze, hafi y'amazi, ahantu hari akararo k'ibiti. Yabaye ikiwerewere. Yego, ambwira. Uwo musaza kugira ngo akire, nk'uko waje ku gicumbi nkabikubwira, Yego. biraza gusaba gushaka ayo mafaranga y'uwo mwana. Ubafashe nta kibazo, birangire mwana wanjye, saba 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 saba. Njyewe ikibazo mfite ntabwo ayo mafaranga yose nyafite, mfite amafaranga 150,000. Ufite amafaranga angahe mwana wanjye? 150,000. 150,000, 300. Ubwo se ubwo uragenda gute? Niyo mbashije kuba mfite. Ubwo nimba wamfasha, wamfasha. Yego. Ese mpamubaze muga? Yego. Uyu muntu ni kugira ngo amere gutya byagenze bite? Byatangiye kugira ngo amere gutya, ko mbonye ari n'umusaza ukuze? Ngo gute? Ko mbonye ari umusaza ukuze, byagenze gute kugira ngo abe ari aha ngaha? Rero kugira ngo uwo muntu abe ari aho ngaho, ukuntu byagenze, uwo muntu yabashije kurya amafaranga y'abandi, abeshya ngo aravura kandi atavura, akitirira umwana wanjye. Eh? Yabashije kurya amafaranga y'abandi yitirira ngo aravura kandi atavura ashaka. N'ayandi yariye? Yari amafaranga y'umuntu uri hanze, umuntu uri hanze, kuko twabonye ko bamurogesheje ku mupfumu wo muri Tanzania, Masumbu Wanga. None bamaze kumurogesha, baragenda bafata amwe mu mafaranga bamuhaye yari yasagutse, baragenda barabifata, babishyira mu mugezi w'amazi, babifungiramo bakoresheje n'igisimba cy'umuserebanya. Bamaze kubishyira mu mugezi, urumva bahita bamutongera ubwonko bwe bwose buva mu Rero kugira ngo akire bikaba bisaba ngo ayo mafaranga bakoresheje aboneke, mwana wanjye. Shaba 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 shaba. None se kugira ngo nawe yari umuganga? Ye. Ni uko nguko bimeze. None se ko yari umuganga, nawe akaba yari afite imbaraga, izo mbaraga zirutana gute kugira ngo umuganga nawe asareshe undi gutya? Hariho abo bita psychologue, ndakeka nibyo bavuga mu Gifaransa, psychologie, niba ari psychologie simbizi. Ubundi nize kera wenda bakoresha Igifaransa, ariko bitewe n'uko twakoreshaga imandwa cyane, nita ku mandwa kurusha amashuri, kuko Imana iravuka ntabwo ari byo Yataye umutwe. Umwana we ari kuvuga ngo ni mushiki kandi ari umwana we. Rero bigomba kuba ngombwa yuko uwo musaza dushobora kuborohereza kugira ngo abashe kuba yakoroherwa, bakamuzana iwanjye nkamwitaho. Ukamwitaho? We, uburyo byagenda, ngewe bageze iwanjye hari uburyo ngewe mba mfite nkorana n'imbaraga z'abandi bagana, kuba abenshi muri Afurika ni ngewe ubatiza imbaraga, ni ngewe sogokuru w'amahanga. Ni ngewe wambutsa abantu, mwana wanjye, ni ngewe wambutsa abantu, ni ngewe ubaha imbaraga ndakakura. Okay, reka njyewe no gutinda kuri ibi ngibi. Rero njyewe icyo nashaka kubona ndakibonye, cyangwa icyo nashaka kwereka ndakibonye. Kugira ngo asubirane ubuzima, biragenda bite? Ako kana rero kiwe, kubera ko ariko kaje mu rugo iwanjye, nigafata ubutaka bw'ahantu ari bukonje. Akira, mwibwirire da, ntabwo ndi umuntu. Basha. Kubera ko ari we waje mu rugo iwanjye ku kibuga, fata ubutaka bukonje bw'ahantu cyangwa umucanga wo mu mazi, ukoremo. Nurangiza, umufate uwushyire mu maha yiwe y'amaboko, mu kwaha, uwushyire hakurya n'ubundi hakuno. Nurangiza ufate amazi uyayoresheje ibiganza byombi, umuhutere mu maso sha, umuhutere mu maso. Noneho ayo mafaranga 150,000 ufite uhita uyohereza ku isimu twabijyanye. Muhite muza ku gicumbi mushoreranye uko mwari muri aho ngaho. Noneho muze tubanze tumwiteho, turebe uburyo uriya muntu w'umunyamahanga abikoraho sha. Shyaba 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 shyaba. Arahita yoroherwa se? Ese nimbikora ahita yoroherwa? Arahita yoroherwa, arahita yoroherwa gakeya. Ni ukugira ngo mubone uburyo mu mugezi wanjye, kugira ngo mubone umugenzi wanjye. Sawa, murakoze. Okay, ubwo rero reka akore ibyo umubwiye, nanjye ndebe ibyo ari byo da, ndebe ko ari bube muzima. Sawa, urakoze, kambikora. Abandi mugire vuba, muhite mumpamagara. Sawa. Reka ndebe ibyo ari byo nka data yuma. Bantwariye Bagiye ishuka kugira se yanjye. Bantwariye ishuka yanjye, bantwariye Uburyo hariya none. ishuka yanjye, bantwariye ishuka yanjye. Yes. Nagiye imusozi. Bantwariye ishuka yanjye. Yesu we! Ishuka yo niyorosa amaso, ntabwo yorosa umunwa, ntabwo yorosa amaso. Mushiki wanjye. Si ibirotsi bamukubisemo bibiri. Ego se Oi. Kiboko ze. N'ibindi bintu biri mu amase, ibindi bintu mu amase. Yageze uteze. Maze ko ndabona washa ibindi bintu bimeze bite? Juma, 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 nigendeye, nigendeye. Juma, Juma, baraye. Juma, Juma, nigendeye. Ay, nka data. Juma, Juma we, yampaye nka data. Se mwakabyara mwe akatira. Se none ko namutereje ibisazi bizizi. Juma, bana yanjye. Iri soko ndeba bafite ibidayimoni none bisazi. Papa, ngwino, ngwino pa. Ariko se ko nanzura nawe nawe kumenya waza kumenya ko nawe ukanyisha, ariko nawe rero wowe kumwe n'abandi bantu banzengeretse. Juma, ngwino mani. Juma, ngwino. Ndyamiye n'umwana niryamye mu kutegeza kwegwe. Noneho bamushyizemo ibisazi noneho bikomeye. Juma, we mu mashuka yanjye niryamiyemo. Guhamuke. We muri mesuka niryamiyemo. Wave mu za mwana we. Umva. Juma. Ariko si ubundi bice byawe. Bana yanjye. Juma. Juma. Abasazi noneho ubiswa n'abasazi. Ubiswa n'abasazi noneho. Juma nka data. Juma. Sha Juma nafashe inkuru nyinshi noneho. Sha mana uzi ko nari nguye mu mazi. Igisazi cyari kimpitanye. Juma, dusoze ikiganiro aha ngaha. Yewe bakunzi basasa, ikiganiro nyicoje aha ngaha, ntabwo nongera kujya kubitwa n'abasazi. Dusoze ducara twe niri. Juma, ntabwo nongera. Sigara aho wenyine.